Ena ndimo ndasenga Imana iza kumpa itangazo ry'uko ari ya nkwikuzimu. Ariko mbere yuko inkuri kuzimu yabinyere ibimbwira mu ijambo yabinyere se mwiyerekwa kuko nagiye kubona mbona inzoka amukonikoni umupfumo aje mu nzoka yini nzoka ngufiya ngiye kubona mbona iraje wacu igeze haruguru y'urugo mbona yuri inzu inyura hagati yumu mategura mu nzu iramanuka irangije ifata umwenda w'imbere aho wari uri mu gakapu irangije wizirikaho inyuma ku murizo irangije nanone iragenda imaze kugenda none ngire ngiye kubona mbona nkandagiye wa mwenda kuri ya nzoka noneho irwana nuko insigira umwenda yo ikagenda nange ndwana nuko ya nzoka ifite wa mwenda wanje nkobeza ntayikandagira harinda iyo nyica ndangije mva mwiyerekwa Imana irambwira ngo rero dore uko babigenje dore uko byakozwe ariko nkukuye kuzimu irangije impereza amagambo yo muri Yesaya ibice 23 ku murongo wa 10 haravuga ngo wa mukobwa witarushishiwe nyura mu gihugu cyawe nkaniri kuko nta mushumi ukikuziritse yarambuye ukuboko kwe hejuru inyanja anyeganyeza ibihugu by'abami uwiteka ategeka iby'Ikanani ngo barimbure ibihome byaho rero Imana ikinkuri kuzimu nibwo yantangirije imishinga y'ubukwe hanyuma nkora ubukwe ku munsi w'ubukwe rero bari bafite gahunda y'uko ndi busarire ku ruhimbi cyangwa se umugore wanjye agapfa Imana y'amahoro imbwira yuko intangirije imishinga y'ubukwe izanasohoza imishinga y'ubukwe icyo bagambire ko kitemerwa kizemerwa hanyuma igihe cyaje kugera rero maze gushaka n'umugore wanjye nari mfite isezerano ry'uko nzabyara umwana w'imfura w'umuhungu Imana yampaye iryo sezerano mfite imyaka 26 hanyuma rero imbwira n'amazina ye nyandika ku gapapuro nyabika ahantu kugira ngo nzarebe ko Imana izasohoza iryo sezerano cyane ko n'ubukwe bwanjye bwaje buntunguye imbwira umwaka wa 2017 ko ari igiye kunkorera ubukwe nta mafaranga nari mfite ni ibintu ntari niteguye maze gukora ubukwe rero ntago madame yatinze sinzo kubigenza turabashimiye turashobokeje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu tunejejwe n'uburyo mudukunda kandi mukaradusengera uyu munsi twanejejwe no kuba twatumira hari umuvugabutumwa ndetse akaba afite n'ubuhamya bukomeye cyane twifuje kuba twamusura atuganiriza ku buhamya bw'iho gatoya mbese twumva n'ubuhamya bwiza cyane ariko uyu munsi wa none twamuzanye muri studio za Nzaramya TV 150 kugira ngo abe yabagezaho ubuhamya hari ibintu byinshi yaciyemo kandi murabizi neza yuko ubuhamya hari ahantu bubakura n'ahandi hantu bubageza ku buryo bw'umwuka abari muri Amerika rero bari muri Australia turabashimiye cyane kandi turabakunda nawe utari wakora subscribe turagusaba kugira ngo ubayikora dukorere na share ku buryo butandukanye kandi tugiye gutangira mutubabarire kugira ngo mutangirane natwe kandi musozanye natwe muramukoze Imana irabaha umugisha uko mubibona rero dufite umukozi w'Imana afite ubuhamya agiye kubagezaho turabakiriye umukozi w'Imakarevu murakoze mazina yawe uri muntu ki aryo wibwira abadukurikiye kugira ngo bamenye ese umuntu ugiye gutanga ubuhamya ni muntu ki kuko ngo tukurikiranwe n'abantu benshi cyane bari mu bihugu bitandukanye ndetse benshi cyane bifuza kumenya ngo amazina yawe ni ayahe cyangwa se uyu muntu ni muntu ugiye gutanga ubuhamya abugeze ku bantu murakoze amazina yanjye ababyeyi banyise nitwa Ihorindeba Josue ndi umugabo ndubatse ndanabyaye torero na ADPR nsengeramo mu karere ka Kicukiro
Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane muri kumva bamwita Imana Yehova Josué. Afite amazina meza cyane. Bantu badukurikiye rero reka tumusengere Imana kugira ngo atangire abagezeho buhamye. Imana turagushimiye, tugushimiye neza n'urukundo rwawe imbabazi ugira. Uyu mwene data twabonye neza yuko uducisha mu bintu bikomeye kugira ngo mu minsi iri imbere tuzabashe gutambutsa ubuhamya kandi ngo tuzabashe kuburemesha abandi babashe kugira aho bava n'aho bagera. Ngaho rero komeza kubana, tukomeze kutugira neza kandi na mwene data ugiye kubutanga ndakwinginze kugira ngo ataba ari ubuvuga ahubwo ijambo ryawe aba ariryo rimuvugiramo kandi aba ari wo uremesha umutima kugira ngo abashe kuremesha n'abandi. Urakoze urakarama kuko uri Imana imushe gusenga kwacu uri mwiza Yesu Kristo uwo tubisabye. Amen. Karibu rero wabashe kubagezaho ubuhamya. Urakoze. Navukiye mu Ntara y'Amajyepfo mu Karere ka Kamonyi ni iwacu. Hanyuma rero mvuka mu bana umunani, ndi umwana wa kane. Hanyuma navukiye mu muryango usenga Imana kuko nasanze iwacu batagisenga ibigirwamana, nasanze basenga Imana yo mu ijuru. Hanyuma nakuriye rero mu idini, maze gukura ndi ngeze mu myaka 27, Imana yaremye ubuhamya ku buzima bwanjye. Nubwo nasengaga nta buhamya nari mfite kubera ko nasengaga ariko ndi mu gakiza k'ababyeyi. Rero nakundaga guhimbaza Imana, nkaririmbira Imana, nabaye n'umukorarimba umuyobozi. Nyuma yaho rero nkajya numva nshaka ko Imana yandemera ubuhamya, kuko umukristo ufite ubuhamya ntabwo agorana, nta nubwo abasha gusubira inyuma ngo yibagirweho Imana yamukuye. Hanyuma rero 2013 Imana yandemeye ubuhamya. Umuntu umwe yagiye gucirira ibigirwamana byitwa Nyabingi. Hanyuma rero arantanga, bamutuma igitambo arantanga. Hanyuma bamutumye amafoto, bamutuma imyenda y'imbere, ariko kuko nta bushobozi yari afite bwo gufata ya myenda y'imbere bo ubwabo, abapfumu ni babanje gutwara wa mwenda w'imbere, baje mu mukonikoni w'inzoka. Hanyuma rero batwara wa mwenda, ya mafoto baragiye bayakoresha iby'ubukonikoni bwabo, baramvumye uko babishakaga kandi bambumira kwizo Nyabingi zabo. Intego bari bafite intego yuko ngomba kuba umugirwa Nyabingi, zikankoreramo hanyuma zikazananyica zimenya amaraso yanjye. Hanyuma igihe cyaraje kugera rero nafashwe n'uburwayi 2014 nko mu kwezi kwa kane buntunguye. Nafashwe n'uburwayi bwo kuribwa mu nda igice cyo hejuru ahagana mu mutima, ndivuza ngira ngo ni amibe. Abaganga baramvuye birayobayobera, hanyuma uko naribwaga mu nda ariko niko nagendaga mbona umutima wanjye urushaho kugenda wijima, ku manywa hanjye habaga ari nijoro, ku buryo ntabwo muri jyewe natandukanyaga amanywa nijoro. Ni nako naribwaga cyane bikomeye cyane. Ubwo nari mfashwe n'ibitega bari banyoherereje byakomokaga kuri za Nyabingi zabo. Wari umwuka w'ibisazi utangiye kumfata. Hanyuma rero naje kurwara noneho ndaremba. Uko ngenda ndibwa niko nagendaga umutima wanjye urushaho kugenda wijima, noneho nkumva umubabaro wanjye nta wundi muntu ushaka ko awubona cyangwa se awumenye. Numvaga umubabaro wanjye wamenywa n'amashuka ndyamamo ndetse n'amatura ndyamaho, kuko nari mbabaye cyane. Numvaga bimbwira mu mutima ngo ntihazagire umenya umubabaro wanjye mfite. Nabo twabanaga, nari ndi mu kazi Kigali hari Kacyiru, ntabwo bari bazi umubabaro wanjye. Ariko iyo byageraga nijoro nararyamaga cyane bikarushaho kumbabaza,
nkarara ndira nkajya nsengera mu mutima nkajya nibutsa imana muri Sunday school batwigishaga nkavuga mana uri imana yazuye Lazaro uri imana yakije gakobwa kayayiro nkajya nyibutsa nyine abo Yesu yagendaga girira neza igihe ari ku isi kuko twarabyigishwaga cyane muri Sunday school. Hanyuma rero bwa mubabaro wanjye kwakurira kwanjye nkajya kumva numva ijwi rikambwira ngo hari kurira kwararira umuntu nijoro bugacya mu gitondo impundu zikavuga. Igihe mu mutima wanjye najyaga nibwira yuko mbyuka nakize umuboro washize habyuka nkibabaye nk'uko nari wundi nisanzwe mbabara. Byageze igihe numva nshaka yuko noneho napfa. Nifuje urupfu ku manywa na nijoro urupfu ndarubura rya jwi rikajya rikomeza rimbwira ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro bugacya mu gitondo impundu zikavuga. Byageze igihe rero kurya ibiryo bitetswe kumbabura izo mbaraga z'abadayimoni zimbuza kubirya noneho zintegeka kujya ndya ibi amabiswi ibintu byo muri butike amandazi. Hanyuma igihe cyarageze rero akazi karananira mu mujyi wa Kigali ndataha ariko ubwo nyirizina ni ngiye kwinjira mu ishuri neza nice ku ntebe y'ishuri naratashye rero maze gutaha ngeze mu rugo kubera ko none nari negereye uwandogaga ariko mbibutse ko intego yari afite yari uko mbu mugirwa nyabingi yaciririye ndetse nkaba n'igitambo cyazo ariko Imana yo mu ijuru yo yaritegereje isanga ari ubuhamya nzabwira abantu mu gihe kizaza irangije irantabara. Hanyuma rero naragiye uwo murozi akajya ajya mu bapfumu akazana inyama mbisi ari nijoro mu masaha ya saa cyenda akaza akajya ku cyumba cyanjye aho ryama akantongera kuri za nyama mbisi bamuhaye mu bapfumu yari kuzitongeraho urupfu kugira ngo mbyuke napfuye izo nyabingi ze zanyishe kuko yashakaga igitambo ndetse n'umugirwa wazo. Naguciye mu ijambo icyo gihe waba warasengaga waba mbese ibintu by'Imana wari ubiziho kugira ngo nabadukurikiye kuko hari ukuntu umenya wenda ukamenya ngo barakuroze wenda ukagenda ukusenga ubibwirwa cyangwa se nawe wenda wazengurukaga mu Kinyarwanda wo kumva yuko bakuroze cyangwa bagutambye kuko abadukurikiye barashaka kumenya ngo ese waba wari uzi icyo gihe Imana cyangwa waba warasengaga waba warabimenye gute yuko bagutambye. Murakoze. Njye nari nkijijwe nababwiye ko navukiye mu itorero hanyuma rero nkurira muri Sunday school hanyuma rero ubwo buhamye Imana yabundemeye kugira ngo nzabone icyo mbwira abandi naje gukizwa nyirizina menye iby'agakiza 2005 namenye Kristo Yesu menye agakiza cyari cyo no gukizwa ibyari byo no kuva mu byaha ibyari byo. Hanyuma rero icyo gihe nayo nkijijwe naranasengaga nibyo narasengaga. Hanyuma rero uwo mupfumu akajyaza muri ayo masaha isa 8 saa 9 ariko iyo yajyaga kuza njyewe navuganaga n'Imana yarambwiraga ijwi ry'Imana ryarambwiraga ngo byuka usenge. Noneho narasengaga iyo yatangiraga kuntongera izo mbaraga z'umwijima narasengaga kuva izo saha z'isaa 9 nkageza saa 12 za mu gitondo. Undi munsi yaza ijwi rikambwira ngo ririmba nkaririmba kuva saa 9 kugeza saa 12 za mu gitondo. Mbese urwo rugamba narubayemwo igihe kinini kuko ndabyibuka hari 2014 2015 kugeza 2016 nibwo Imana yampagurukije mu rugo nanone inzara mu mujyi wa Kigali mu kugira ngo incire inzira mbone uko nkora ubukwe. Intego rero yarafite intego yuko ntazigera nshaka ntazigera mbyara mbese yaravuga ngo azanyica
nzapfa nkiri ingaragu kandi nzarinda mpfa ntacyo nigejejeho. Ni nako yantongereye kuri iyo mitongero kuri izo mbaraga zanyabingizi. Hanyuma igihe cyarageze rero urugamba rurakomeza rurakomera, naba ngiye koga akaza mu rugo nk'umushyitsi, nava koga akajya aho nongeye agatwara ubutaka bw'aho nongeye akabujyana mu mapfumu. Imana ikambwira yuko yabutwaye, ikambwira nibyo yakoze kugira ngo mbashe kugubwa nabi, kuko yari afite intego yuko mba umusazi hatoragura amashashi. Igihe cyarageze rero senga Imana, urwo rugamba narubagamo numva ntazi ibyo ndimo nanjye. Ariko mu gusenga nagendaga mishurirwa n'izo mbaraga n'umugambi w'izo mbaraga zimbaho, kuko numvaga ntafite ubuzima. Igihe cyaje kugera rero anteza uburwayi bw'amahembe. Ndabyibuka hari mu kwezi kwa kane k'umwaka 2015, buri buke tukajya muri Pasika, nafashe umwanya njya kwahirira amatungo mu kibanza mu cyanjye. Hanyuma ngezemo mfatwa n'uburwayi butunguranye, numva ndarembye malariya, numva ubukonje. Hanyuma ndazamuka ariko nifite gahunda yuko ndaranoze, hanyuma nkazindukira mu materaniro. Njye nakunda kuzinduka cyane kuko hari impano Imana yashyize muri jye yo kuramya no guhimbaza. Nakunda kuzinduka rero muri wa mwanya wo kuramya no guhimbaza nkawubonekamo, mbese amateraniro agitangira. Hanyuma ngeze mu rugo rero naje kunanirwa no koga, cyakora njya muri dushe nyiteraho, njya mu buriri ndaremba. Ababyeyi banjye babona ko narembye, twese turanye n'umudiyakoni kazi. Hanyuma bajya kumubwira yuko narembye, araza arasengera kuko byari biteye ubwoba. Aransengera gisenga, ariko numvaga ari nk'umuriro wamfashe mu kiziba cy'inda uzamuka ushyira umutima. Ndashya noneho nkabwira ababyeyi ndimo ndashya. Uwo mudiyakoni kazi yaranziho ko nagiraga amashyengo, ariko amashyengo meza. Agaseka akagira ngo ni ibisanzwe, agasenga kwa senga rero wa muriro nkumva uri kuzima. Bwa mbere yarasenze umuriro urazima, arekeye gusenga urongera uracanwa muri jyewe, ariko numvaga ari imbaraga z'umuriro zishaka kumvika umutima. Hanyuma rero byaje kugera inshuro ya gatatu asenze, numva za mbaraga zintwika ziragiye. Naje kugira iyerekwa nyine Imana imishurira nyirizina uri kubinkorera. Iranambwira ngo igiye kumunyaga, ngo igiye kumukorera ikintu gikomeye, ngo kandi kigiye kubabaza umutima we. Iza kumbwira ko igiye kumunyaga, igakamya isoko yaho yakuraga amafaranga yajyanaga mu bapfumu kundogesha. Hanyuma rero nabyitegereje ndabireba mu nzozi, nsobanuza impamvu z'ibyo bintu. Irambwira ngo iraje igiye kunyereka ko ari Imana yanjye. Hanyuma rero Imana yaje kuntabara, ndongera subirana ubuzima bukeye bwaho njye mu materaniro. Hanyuma igihe cyaje kugera Imana irambwira ngo rero ningire ubwenge, kuko yari yarambwiye ngo najyaza. Yarantumiraga nk'umushyitsi w'Imena, akambwira ngo ujye uza tuganire tunasangire, kuko yari inshuti yanjye. Iyo yazanaga amafunguro bayanyuza ku gisasiro cya Nyabingi. Hanyuma njye nkarya ibiryo batongereye kuri izo Nyabingi zabo. Hanyuma rero nkagubwa nabi, Imana iza kumbwira ngo ningire ubwenge, irambwira ngo uwo nita umukunzi niwe mwanzi wanjye. Byaje kuntangaza, numva mu mutima wanjye ndakomeretse, ndavuga nti ni iyihe mpamvu Mana, koko ndamukunda sinamuhemukiye. Nza gusenga Imana rero, ubwo uwo mwanya ikibimbwira nanjye nahise nifata no kujyayo ndabihagarika. Byaje kumubabaza nyine kubera ko umugambi we utagezweho, atawugezeho. Hanyuma nza gusenga Imana rero ndayibwira nti rero Mana, ndumva mfite umubabaro mu mutima, none
kubera iki angirira nabi kandi ngewe ntaramugirire nabi kandi mukunda ntamwanga irangije irambwira ngo uhere none ntuzongere kugira umubabaro mu mutima kuko nta kiza kwifuriza arashaka kugutera ibiryo muri nyiramivumbi akakwica bivuze ngo intego yari kunyica akankura ku isi kuko inyabingize iyera zitanzeho igitambo cyanjye zishaka amaraso yanjye kandi irangije irambwira ngo ikura umubabaro mu mutima umukunde ngo kubera ko ni njyewe wemeye yuko akugira gutyo kuko nari ngambiriye yuko nkwiyigisha ukamenya imbaraga zanjye ukamenya ubutware bwanjye no gukora kwanjye ngo ni njyewe rero wagushyize mu ishuri ngo umukundi nahise mfata umwanzuro mu mutima wanjye ndavuga nti nubwo bitoroshye kumukunda reka mukunde noneho ndavuga nti buri umwanzi wanjye ni satani ngiye guhangana na satani niba imana imbwiye ngo ni ishuri ryanjye ngiye guhangana na satani noneho menye ngo umwanzi wanjye ni satani uriya mukuyeho amaso noneho ngiye guhangana na satani ubwo nahise mfata umwanya ntangira gusenga noneho mpanze amaso ku mana yonyine yanshyize mu ishuri ndetse n'umwanzi wanjye satani ndamukunda nkajya musengera ndamusengera iranambwira ngo kandi nubwo yemeye yuko abe igikoresho cya satani nta ntwaro n'imwe yacuri kukurwanya izagira ikigutwara losezebo abimora imana ishimwe ndangije imana irambwira ngo njyewe nzakurinda kubera ko nagambire kugukoresha irangije irambwira ngo kandi ubu ni ubuhamya nkuremeye kugira ngo abazumva ubuhamya bwawe bose bazamenye ko ndi imana ikuri kuzi ishyira ikuzimu kandi ikanakurayo imana ishimwe nari ndimo ndasenga rero imana irambwira ngo kure ku bana b'abantu ni ikuzimu ariko kuri jyewe uwiteka nta kure habaho hanyuma ubuhamya bwanjye bushingiye mu gitabo cya Yobu ibice bitanu mu mirongo yawo yo hasi niho ubuhamya bwanjye bushingiye nikora ibikomeye bitarondoreka n'ibitangaza bitabarika yica imigambi y'inshakura kugira ngo amaboko yazo adasohoza imirimo yazo kandi imana itegera abagome mu buriganya bwabo ndetse n'inama z'ab'inshakura ikazubika kandi ngo niyikomeretsa kandi komora ishyira ikuzimu kandi igakurayo amina niho ubuhamya bwanjye bushingiye hanyuma rero naje gusenga imana imana imaze kumbwira yuko ari yo yanshyize mu ishuri naremeye ndasenga nyine ubwo ntarubere urwaje ndwara intambara yitwa kwizera no kunesha hanyuma byaje kugera ubwo rwagamba rwarakomeye bakajya bajya mu mapfumu bakanteza ibisazi ikaba irye ndyamye ukwezi kose cyumweru ntazi imbere y'umuryango uko hameze nahuye n'umubabaro wa wundi ntabasha kukubwira ngo wumve ni iki ubwanjye nabaye rero imana yarabyemeye nabaye ikuzimu imyaka itatu muri iyo myaka itatu rero nabaga ndi mu isi ariko mu buryo bw'umwuka bari bamfite rero ni nayo mpamvu ubuhamya bwanjye bufite intego yo kubwira abantu yuko ari imana ikiri kuzimu kandi igakurayo hari abantu batabyemera ariko njyewe n'ubuhamya bwanjye bw'ibyambayeho njyewe nabaye ikuzimu imyaka itatu mu buryo bw'umwuka kandi ndi ku isi kandi nsenga ndi umunyamasengesho kandi mvugana n'imana hanyuma rero muri iyo myaka itatu nahuriyeyo n'ibibazo byinshi bikomeye ubwo bashaka kunteza amahembe yaramfataga akangira uko ashaka banteza ibitega bikangira uko bishaka na za nyabingi bazitongeraga zankoraga uko zishaka baje kunteza n'uburwayi bukomeye rero babonye amahembe atanyishe babona ibitega bitanyishe ndetse n'izo nyabingi bahindura indi sisiteme ariko ubwo bari bakimfite nari nkiri kuzimu
banteje uburwayi ndatwita nk'abagore natwisa amezi agera muri atahafatanu ndahurwa nk'abagore nkaciragura nk'abagore ku buryo iyo nagiraga ikintu kira munda icyo kurya cyangwa se icyo kunywa tuvuge urugero niyo nabaga nkwe nk'agakombe k'icyayi narabyimbaga habyimba cyane nkaciragura kurushaho ku buryo nahoraga nicaye iruhande rwanjye habaga hari ibase naciraga ururenda rw'amacandwe yenda kuzura ibase noneho kugira ngo numve ko nabona agahenge na nakoraga ikintu kitwa vomiting kuruka nararukaga niba nanywe gakombe k'icyayi nkaruka nkibase yuzuye y'icyayi Imana ishimwe hanyuma naba nariye ibiryo bikeya nkabyimba nkaruhuka ruko mbimazemo kandi nkaruka ibiryo biruta ibyo nariye icyo gihe nakibayemo kiruje umutima wanjye nta muntu nari ndi umunyamasengesho nabaga mu magurupe y'abanyamasengesho hari groupe imwe nabagamo na imbere vice president urumva ko nari mfite umurimo mu murimo w'Imana rero byanteraga ipfunwe ryo kujya mu masengesho nk'umuyobozi mfite ikibazo cyo kubyimba kandi kindi najyaga ngira ibintu bya gaze mu nda byo bita gutura ubwangati binuka cyane nizo mbaraga z'umwijima nyine zatumaga nukira abantu noneho n'ibyantukagamo abantu byabateraga isaseme nayibaze kuba uri umunyamasengesho uyoboye abantu hanyuma ukagira ibyo bintu binukira abantu urumva ko mu by'ukuri n'imbangamiye abantu bantezaga ibintu kuko bari bazi ko ndi umunyamasengesho bantezaga ikintu cy'icyangiro gituma mu banyamasengesho banyanga batanyishimira noneho bituma kandi nanjye ngira ipfunwe ryo kuba mu bera b'Imana cyangwa se ryo kuba mu kuboneka mu banyamasengesho ariko ibyo ngibyo ntabwo nabyitayeho nabanye n'Imana nkomeza nsenga Imana avuga nti ubwo Imana ariyo yanshyize mu ishuri iri kundemera ubuhamya ndemeye nyine bizaba uko Imana ishaka icyo nzi cyo ni uko Imana ari Imana yiteguye kungirira neza hanyuma igihe kimwe Imana iza kumbwira ngo ninsenga amasengesho y'iminsi itatu impindurira amateka kubera ko nari ndiho imivumo y'icyangiro nari ndiho imivumo y'inyatsi nari ndiho imivumo myinshi cyane kuko Imana yarambwiye ngo bafashe ya foto yanjye baramvuma kuhera ubwo rw'ikintu kugeza mu gitwariro ndabyibuka igihe kimwe rero nafashe amasengesho n'iyo groupe yanjye y'iminsi itatu tujya gusengera ikanyarira turi kuzamuka umusozi wa kizabonwa Imana yarambwira ngo impaye igikundiro ahari icyangiro Imana ishimwe irangije irambwira ngo kandi ngo impinduriye amateka y'imibereho n'ubuzima ibyo abakonikoni bawe barakoze ibikuyeho ibitesha agaciro ahubwo ahari umuvumi hashyize umugisha hanyuma rero Imana yatangiye kumpindura amateka gutyo ndabyibuka igihe kimwe Imana yampagurukije mu rugo iwacu i Gitarama njya hari i Nyamirambo gusura mushiki wanjye ngezeyo numva nkuko Imana higetse kujya gusenga mbwira mushiki wanjye nti se aha hari ahantu hafi nasengera ko numva nshaka gusenga Imana hari igurupe yitwa Elayono nayigiyemo ngezemo Imana ivugana nanjye amagambo akomeye irambwira ngo inkuyeho kurya ibiryo by'agahimano irambwira ngo igihe natereye umusozi kirahagije noneho ngo ninyamike cyari ikibazo urumva nari ndi kwa muramu wanjye ibyo byaramucanze yibaza ukuntu mbayeho sinaryaga sinanywaga yibaza uburyo mbayeho mbese yangiraga impuhwe nawe akumva biramurinze hanyuma ngiye rero nasenze imana ihita inkora igitangaza inkora kuri ibyo by'agahimano hanyuma mba ndakize gutwita ibyo gutwita imana ibihikuyeho umusozi iwumanuraho noneho ntangira gucyamika ariko urugamba rurakomeje bigeze 2016 rero imana urumva ko ije kumpindura amateka niba baba baravuze yuko ntazigera nshaka ntazigera mbyara bazanyica nkiri umusore hanyuma inyabingi zabo zikabona igitambo imana itangiye guhindura amateka birambwe rero ngo noneho nisengere umugeni yego hanyuma mfata umwanya wo gusengera umugeni hanyuma mu gihe gitoya imana ibimpaye umugeni
uwo mugeni rero twanabanaga muri groupe ariko ntabwo nari mbizi namufataga nk'umwe ni data muri Kristo Yesu twaganiraga nk'umushiki wanjye mu buryo bw'umwuka nta kintu buryo abanyamasengesho bajya bikinga ubwo rero naje gusenga Imana integeka amasengesho nyuma nyavuyemo indemera igitangaza inji ubwangira ansura irambwira ngo umugeni wawe nuriya imumbwira mu mazina nanye ndabimubwira arabyakira kubera ko nawe yari afite andi makuru hanyuma rero ntabwo kuko bari bazi ko nsenga Imana bafashe gahunda noneho yo kunshyiraho ingenza mu banyamasengesho baba bati muzagende mutwumvire amasezerano ye muyatuzanire hanyuma tujye kwihagarika cyangwa tujye kuyaroga hanyuma Imana yatubwira ngo imbe maso kubera ko bahinduye system rero ntabwo kubera ko nabo bajyaga kubaza amakuru mu bapfumu bakababwira yuko mfite gahunda yo gukora ubukwe hanyuma igihe cyarageze rero ntangiza imishinga y'ubukwe ariko nabo bagiye mu bapfumu kundegera nk'uko umuntu aregera isaha y'urushinge hanyuma ntangije imishinga y'ubukwe baravuga bati twebwe tuzamuroga asare cyangwa se apfe kuri uwo munsi wo gutangiza imishinga y'ubukwe igihe cyarageze rero Imana integeka gusenga mbere y'uko ntangiza imishinga y'ubukwe hanyuma ubukwe ndabutangiza Imana irandinda itesha agaciro imigambi yabo igihe cyaje kugera rero ubukwe buraba bumaze kuba mu gihe nari nimbo nditegura ubukwe habura iminsi ibiri ngo nkore ubukwe bagiye mu bapfumu kumbariza kunshikisha ariko muri uko kwitegura n'ubukwe n'ubundi bajyaga banshika bibaza aho ndi gukura amafaranga yo gukora ubukwe nabwo cyari igitangaza kuko Imana yakoze ubukwe bwanjye mu gitangaza nta mafaranga nari mfite ariko kuko yari yambwiye yuko igiye kunkorera ubukwe igiye gukora icyo bagambire ko kitagerwaho cyangwa ko kidakorwa yankoreye ubukwe nta mafaranga irigwatiriza ariko ubukwe burasohora hanyuma rero nzakora ubukwe kwa gatandatu kwa kane bagiye kumbariza naje gufatwa n'izo mbaraga z'umwijima nihuse cyane nsubiye inyuma gatoya 2016 ku itariki 23 nibwo Imana yansuye impa amagambo yo muri Yesaya ibishe 23 ku murongo Yesaya 23 murongo wa cumi nandi mana senga Imana iza kumpa itangazo ry'uko ari ya nkwikuzimu ariko mbere y'uko inkuri kuzimu yabimbwira mu ijambo yabinyeretse mu yerekwa kuko nagiye kubona mbona inzoka mukonikoni w'umupfumu aje mu nzoka ye ni inzoka ngufiya ngiye kubona mbona iraje iwacu igeze haruguru y'urugo mbona yuriye inzu inyura hagati mu mategura mu nzu iramanuka irangije ifata umwenda w'imbere aho wari uri mu gakapu irangije wizirikaho inyuma ku murizo irangije nanone iragenda imaze kugenda noneho ngiye kubona mbona nkandagiye wa mwenda kuri ya nzoka noneho irwana nuko isigira umwenda yo ikagenda nanjye ndwana nuko ya nzoka ifite wa mwenda wanjye nkobeza nkayikandagira harinda iyo nyica ndangije mva mwerekwa Imana irambwira ngo rero dore uko babigenje dore uko byakozwe ariko nkukuye kuzimu irangije impereza amagambo yo muri Yesaya 23 ku murongo wa 10 haravuga ngo wa mukobwa w'itarushishiwe nyura mu gihugu cyawe nkaniri kuko nta mushumi ukikuziritse yarambuye ukuboko kwe hejuru inyanja anyeganyeza ibihugu by'abami uwiteka ategeka iby'Ikanani ngo barimbure ibihome byaho rero Imana ikinkuri kuzimu nibwo yantangirije imishinga y'ubukwe hanyuma nkora ubukwe ku munsi w'ubukwe rero bari bafite gahunda y'uko ndi busarire ku ruhimbi
cyangwa se umugore wanjye agapfa imana y'amahoro imbwira yuko intangirije imishinga y'ubukwe izanasohoza imishinga y'ubukwe icyo bagambire ko kitemerwa kizemerwa hanyuma igihe cyaje kugera rero maze gushaka n'umugore wanjye nari mfite isezerano ry'uko nzabyara umwana w'imfura w'umuhungu imana yampaye iryo sezerano mfite imyaka 26 hanyuma rero imbwira n'amazina ye nyandika ku gapapuro nyabika ahantu kugira ngo nzarebe ko imana izasohoza iryo sezerano cyane ko n'ubukwe bwanjye bwaje buntunguye imbwira umwaka w'2017 ko ari igiye kunkorera ubukwe nta mafaranga nari mfite n'ibintu nari niteguye maze gukora ubukwe rero ntago madame yatinze gusama muri iyo nzu twakoreye ubukwe batongeremo umukonikoni wo kujya akura mwinda madame asamye cyangwa se akazikuramo cyangwa zikamuhitana hanyuma rero yaje gusama mu cyumweru cya mbere twakoreyemo ubukwe hanyuma mu cyumweru cya kabiri atangira kuva yaravuye cyane bidasanzwe ndangije biranyobera ndangije njya gusenga Imana ndayibwira nti witeka ni wasezeranije umwana wabimbwiye ntabikubwiye ariko kuri Imana itajya ibeshya none ko umugore wanjye ngiye gupfa n'indi ngiye kuvamo ndabigenza nte Imana irambwira ngo ndi uwiteka ninjye nagusezeranije umwana w'umugisha sinshobora kumukunyaga irangira yambwira ngo ndamuguhaye ariko impa kondisiyo irambwira ngo umva usaba gusenga utisengesheje ngo kubera ko satani ashobora kwinjiza igitego sinjye naba nkinjije narasenze senga y'ubutayu murabyumva namwe senga y'ubuvumo natereye imisozi itandukanye ubwo sinasigaga madamu nawe yari umunyamasengesho urumva twashakanye tubana mu masengesho nyine turi abagurupeli hanyuma igihe cyaje kugera rero Imana irambwira ngo ndi uwiteka nje gusohoza icyo navuganye namwe hanyuma twaje kumara amezi 9 twitegura kubyara mu gihe twitegura kubyara rero indirabura imaze kubura kubera kuba mukora iby'ubukonikoni tugishakana twahanganye n'imbaraga z'abo bakonikoni bazaga mu bisiga bibiri mu gitondo nka 11:52 kimwe cyagaraga ku mutwe wanjye ikindi kigaragara ku mutwe we ariko mbere yuko bazaga abo bakonikoni baje mu bisiga babese bazaga bihinduriye baje mu bisiga namwe murabyumva mu buryo bwa satanike muri magique hanyuma mbere yuko rero bazaga babanzaga kunyoherereza ibitega binshi intege kugira ngo ntangana nabo kuko bari bazi ko ndi umunyamasengesho hari n'igihe imana yasuraga kambwira ngo dore bari kuvuga ngo wabahagurukiye ngo kuko iyo usenze isengesho iragenda ikabageraho bakabona amahoro noneho rero babanzaga bagatuma bya bitega byaba bikanshi intege nkagubwa nabi nkaribwa mu nda nkabona amahoro byo byazaga bigasanga ndi mu ntege nkeya byabashaga kugendera ku gikorwa cyabo kuko umugambi rero bafite wari uko madamu wanjye apfanye na yanda atwite hanyuma nava kumushyingura noneho nkahita mfata inzira nkahita nsara nkatoragura amashashi nanjye ubwanjye najyaga mbibona imana ivugana nanjye mu nzozi mu mayerekwa ndetse no mu ijwi igihe cyaje kugira rero yanda bayishyize ku mugongo yanda uyu munsi ikaba iragaragara ejo ikaba yabuze agahora nta buzima afite bwo numva twahoraga mu masengesho ariko twaranakoraga ariko igihe kinini twahoraga dusenga kuko nta buzima twari dufite nanjye ubwo numva nta buzima nari mfite bamuhigaga nanjye bampiga mu buryo bwo gusenya urugo kugira ngo umugore asubire iwabo nanjye urugo rusenyuke igihe cyaje kugera rero dusenga imana iza kumpiyerekwa imbwira yuko mu rugo wajye hari ikibazo kitari cyakemuka gikomeye kandi hari ufite ubushobozi bwo kuba yagikemura umukozi w'imana mugenzi wanjye hanyuma imana yaje kumuntumaho ndayibwira nti muntumeho kuko jyewe nta bushobozi mfite bwo kujyayo yaje kumuntumaho aza kunsengera imana hanyuma imana ikura yanda ku mugongo iyishyira imbere
noneho Imana yaravuze ngo icyo bagambiriye yuko kitagerwaho Imana ije kugikora, hanyuma rero yanda yari ku mugongo yashyize imbere atwita nk'abandi. Urumva mugende niteguye kubyara byarahindutse, noneho sasa rero biba ngombwa kumva ntangiye noneho byatangiye yatangiye gutwita bwa mbere amezi yumva yahise aba impfabusa. Igihe cyarageze rero nihuse aza kubyara, abyara umwana amubyariye umwaka n'ukwezi n'iminsi 14, abyara umwana w'umuhungu. Imana ituremera amashimwe, yaba afite umugambi w'uko tuzava kwa muganga mfite intumbi z'abantu babiri, ariko Imana yakoze ibikomeye, turacyariho turacyahumeka. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Yananyongeye n'undi, ubu ni papa w'abana babiri b'abahungu, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Niyo ni inshamake y'ubuhamya bwanjye, kuko ubuhamya bwanjye ni burebure, nagiye nshamo kabiri kugira ngo bibashe kugenda neza. Imana ishimwe. Muri kumva yuko mbese yahuye n'ibintu bikomeye bikomeye cyane. Mwatangiranye natwe murakomeza, mbese uko mwabyumvise namwe ni ukuri pe, biragoye. Noneho rero igikurikiyeho, turashaka ubu hari abantu benshi badukurikiye, sibyo? Benshi cyane batagira n'umubare. Turashaka ni nk'igiki ushobora kubabwira byibura basiga bahumurije, kugira ngo nabo bamenye yuko hari Imana ifite imbaraga irenze izindi mana babasha kwizera. Ni nk'iyihe, ni nk'ikihe kintu rwose? Ndi guhumuriza abantu bafite imitima itinya, abantu bafite ibibazo bikomeye. Ndi kubabwira yuko Imana ikuri kuzimu, ni Imana ifite imbaraga nyinshi. Ndi kubabwira yuko kure ku mwana w'umuntu ari kuzimu, ariko ku Mana nta kure habaho. Rero nibihangane bakomere, Imana yankuye kuzimu, nta mwana w'umuntu wari kubasha kunkurayo. Iyo ngiyo ifite imbaraga zo kuba yabaha ibisubizo by'ibibazo bibaza, cyangwa se yabarwanira intambara bafite, cyangwa se yabakemurira ibibazo bikomeye bumva byarenze imitima yabo ndetse n'ubwenge bwabo n'ibitekerezo byabo. Urakoze cyane. Mwumvise rero, gusa tubwiye uhamya yuko hari byinshi afite, byinshi uko yavutse, hari ibintu byinshi cyane. Hari ubutaha azaza, azatubwira etape, tuzatubwira neza. Kandi muri kumva yuko n'ibyatubwiye hari ahantu biri butuvane, ahandi bitugeza mu buryo bw'umwuka. Murakoze cyane. Kandi nawe utari wakora subscribe kugira ngo uyikore, ubutaha ibiganiro byose biba bikugeraho, abantu uko bije uko bikeye. Murakoze cyane.